Yesu ashimwe bene data. Amen. Nawe muzima na barasuje mu izina rya Yesu. Hanyuma no zakwikirira muri Imana kuri Kwizera Yesu TV. Namwe ndabasuhuje mwese ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Imana yabumugisha mu izina rya Yesu. Ndabakunda ndabishimiye kandi tugiye gufatanya umwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana. Tugiye kuganira ku magambo meza cyane n'ubundi. Magambo Imana yampaye ni ijambo rikomeye Imana yampaye kandi ni ijambo ryawe nanjye uyu munsi. Reka ntatinze nsabe mama pasiteri aze asome ngaho tugiye kuvugaho mu izina rya Yesu. Ijambo ry'Imana turarisoma muri Yosuwa igice cya 23. Turaya ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa 11. Yosuwa 23 uhereye ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa 11. Reka tuhasome mu izina rya Yesu. Umutwe w'amagambo haranditse ngo Yosuwa abihanangiriza kuzirukana amahanga asigaye. Hashize iminsi myinshi Uwiteka amaze kuruhura Abayisraheli mu ntambara z'abisha babo bose bari babakikije. Kandi Yosuwa yarashaje ageze mu zabukuru, ahamagaza Abisirayeli bose n'abatware babo n'abakuru babo n'abacamanza babo n'abatware b'ingabo, arababwira ati: "Ubudore ndashaje ngeze mu zabukuru. Namwe mwabonye ibyo Uwiteka yagiriye ayo mahanga yose ku bwanyu, kuko Uwiteka Imana yanyu ari we wabarwaniye. None dore ayo mahanga asigaye muri iki gihugu hamwe n'amahanga yose narimbuye narayabahesheje ubufindo ngo abe gakondo y'imiryango yanyu uhereye kuri Yorudani ukageza ku nyanja nini y'iburengerazuba. Kandi Uwiteka Imana yanyu izaba kinagiza imbere yanyu izabirukana guheriheri muhereko muhindura igihugu cyabo nk'uko Uwiteka Imana yanyu yababwiye. Nuko mube intwari cyane mubone kwitondera no gusohoza ibyanditswe mu gitabo cy'amategeko ya Mose byose kugira ngo mutazayateshuka muciye iburyo cyangwa ibumoso. Ntimukifatanye n'aya mahanga asigaye muri mwe, ntimukavuge amazina y'imana zabo, ntimukarahire imana zabo, ntimukazikorere, ntimukazipfukamire, ahubwo muzajye mwomatana n'Uwiteka Imana yanyu nk'uko mwakoze kugeza ubu. Muzi yuko Uwiteka yirukanye imbere yanyu amahanga manini akomeye, ariko mwebwe kugeza ubu nta wabahagaze imbere ngo abaneshe, ahubwo umwe muri mwe azirukana abantu 1,000 kuko Uwiteka Imana yanyu izabarwanirira nk'uko yababwiye. Nuko mugire umwete cyane wa gukunda Uwiteka Imana yanyu. Twakira ijambo ry'Imana. Amen. Amen. Murakoze cyane. Amina. Murakoze usomye neza ijambo ry'Imana. Uyu munsi Imana yampaye ijambo rivuga ibijyanye n'Abisirayeli. Aya magambo ni amagambo akomeye cyane. Abo dukunda kuganira ijambo ry'Imana cyangwa se abo dukunda kutwumva tuvuga ku Isirayeli, tuvuga ko buriya bwoko ari imfashanyigisho zacu abakristo. Hari byinshi tubigiraho, hari ibyiza bakoze byinshi dukwiye kwigana, ariko hari n'ibyo bakoze twumva tutakwigana kuko babikoze nabi. Uyu munsi tuganiriwe ku magambo akomeye cyane, ni amagambo yavuzwe n'umukozi w'Imana Yosuwa. Yosuwa nk'uko mubizi, Yosuwa yasimbuye Mose ku buyobozi, ko Mose hari amakosa yakoze, Imana ivuga ko
atazagira mu gihugu cy'isezerano cy'Ikanani ahubwo ko Yosuwa ari uzasimbura Mose agakomeza akambutsa ubwoko bw'Imana akabugeza Ikanani ndetse yabugeza Ikanani akabuturisha akagabanya igihugu cy'Ikanani cyose iyi miryango 12 y'Abisirayeli buri muryango wose ukagira ahantu hawo Yosuwa yarabikoze uyu munsi amagambo dusome ni amagambo akomeye cyane yavuga ku kintu yenda abantu benshi badakunze kumenya cyangwa kuvugaho Yosuwa umutwe w'amagambo uravuga ngo Yosuwa abihanangiriza kuzirukana amahanga asigaye kwirukana amahanga asigaye aya magambo tugiye kuganira na magambo uteze amatwi neza ushobora kumva mu buryo bw'umwuka ukumva icyo avuga ni amagambo yerekana ko Yosuwa yari ashaje atakibasha kurwana mu by'ukuri ariko yarwanye neza ariko yageze ashaje ariko asaza hari amahanga asigaye atabashije kuvanaho kandi kiriya gihugu cyari igihugu kigomba guturwa n'Abisirayeli gusa cyangwa se ubwoko bwa Isirayeli amahanga yose yabaga muri kiriya gihugu cy'i Kanani yagomba kuba atakiriho kuko Imana yatanze inshingano yuko bagomba Abisirayeli bagomba kugenda bakarwanya Abanyakanani bakabavana muri icyo gihugu bakabica cyangwa se ibyo byose byo mu kigasega ari cyo Abisirayeli gusa Abanyakanani bagishizemo ariko biranze Yosuwa agiye gupfa atarangije abanzi bose b'i Kanani ngo abavaneho ariko avuze ijambo rikomeye hano asize atongereye cyangwa se asabye abasigaye kuzirukana amahanga asigaye uyu munsi tugana ku magambo akomeye mu buryo bw'umwuka kwirukana mu mitima yacu amahanga asigaye ubwoko bwa Isirayeli buva mu Egiputa bumaze kwambuka inyanja itukura mu buryo bw'igitangaza cy'Imana ntabwo Imana yahise ibahuza n'abanzi babo kuko Imana yanze yuko ubwoko bwayo bw'Abisirayeli bwavuye mu Egiputa bugira ubuntu bukava mu Egiputa ahubwo ari bugowe buri mu buretwa bukaba bwambutse inyanja itukura bucitse Farawo kuko Farawo n'ingabo za Farawo zatikiriye mu nyanja itukura zose Imana yanze ko Abisirayeli bahita batangira imirwano ako kanya bakiva mu nyanja itukura bagishima Imana ukuntu Imana ibigenje ukuntu Imana ikoze igitangaza Imana yanga ko Abisirayeli bahita barwana bahura n'abanzi babo Imana yanga imirwano ko itangira ako kanya ahubwo Imana ibanyuza ahantu nibura mu minsi ya mbere batazarwana bakazarwana bamaze kumenyera urugendo bivuga nako tugikizwa ntabwo imana ihita yemera ko ibintu by'ibigeragezo bikomeye bituzaho iyo tugikizwa nize kubwira abantu nti nubona ukijijwe ujye usaba imana vuba vuba ibyo ushaka byose imana izahita ibiguha kuko imana ibigihenda hanyuma uvuga uti umuntu arakijijwe reka mufate neza ntabwo yahita abura n'ibikomeye agikizwa abagikizwa mujya musaba imana vuba vuba ibintu mushaka vuba vuba imana igenda ibibaha ariko usoma ko n'abandi itabaha ariko iyo umuntu agikizwa imana hari igihe murinda byinshi byabasha gutuma yicuza impamvu akijijwe ahubwo ubwo imana yanze ko abisirayeli bicuza ko bavuye mu Egiputa imana ibarinda imirwano ariko nyuma yaho bahuye n'imirwano kuko igihugu cyose bagomba gucamo bagenda bagomba kurwana n'icyo gihugu ubundi uko byari bimeze iyo bagaraga hafi y'umupaka w'igihugu basabaga inzira mu buryo bw'amahoro bakavuga ati tugeze hafi y'igihugu cyanyu bakabwira umwami wabo bakamutumaho emera ko dutambuka neza twitambwire ko aho tujya si aha ngaha dufite aho tugiye uduhe inzira dutambuke nta mirwano iri bube nta kibazo dufite tugirana nawe
wabona umwami uza ubwenge bavuga uti ninzira mushaguze bati ninzira dushaguze ngaho nimutambuke bagatambuka nta kintu na kimwe bakuzaho nta muntu bagutaje icyo gihe bakagisohokamo bakagera hirya bakwinjira mu mupaka w'ikindi gihugu nanone bakaba bati namwe tugeze aha ngaha twagira ngo duhinzira twitambuke none bakaba abami ba bandi nyine ba abami bumvaga n'ibitangaza bati shaka nagiye numva bavuga ngo muzi kurwana njye ntabwo mwira mu gihugu rwose ntabwo mu gica mu tu nuko mose ntabwo yarwanye nkeya nyine yazirwanye nawe maze akavuga ati niba udashatse gutambuka mu buryo bw'amahoro tugiye gushaka inzira turayibona byazi bikunze bakarwana nyine urumva abese bagomba gutsinda byazi bikunze bagatsinda igihugu kitabitse imbere yabo bamara kubona inzira bakomeza bakigendera ni ukurya neza bagenda barwana bigeze ngira ngo mose nawe hari amakosa yakoze imana yavuga ati mose kuva ukoze iryo kosa ntabwo uzagira ikanani nawe yavuye mu ubuzima nawe yamubwira ati cyakora hari ibyo uzaba wakoze kandi mu byinshi kuko mose yashatse kwinginga imana ngo nawe imureke agire hafi imana yavuga ati no ntuzo ngira kuvuga iryo jambo ahubwo icyo ngiye gukora gusa ni uko ngiye kuguha amahirwe uzamuke umusozi mbere ku musozi ati uzamuke nugera mu mpinga ndakwereka icyo gihugu ukuntu kimeze ukirebe neza ukuntu kimeze urebe ukuntu kitoshye n'ukuntu kiryoshye ibyo ngibyo ni byo byonyine nguhembye ahasigaye ntabwo uri burenge rwose aho hantu nuko muze kuko imana iramuzamurira icyo gihugu arakireba nyine arangije imana iramucyura ugasimburwa na yosuwa yosuwa rero amateka ye yosuwa ni umusirikare uteye ubwoba yararwanye ibyo na mose yararwanye cyangwa ntawe umugaya ariko yosuwa yari umurwanyi uteye ubwoba yosuwa yararwanye yosuwa ararwana ku buryo yinjiza bagenzi kanani abantu bose ba aho yosuwa ataragera baga bategereje bati wa muntu yaje witwa yosuwa ati turapfuye turashize yari umuntu uteye ubwoba yosuwa yari umujenerali kuko uteye ubwoba w'umurwanyi ni uko arwanya intambara nyinshi ariko noneho ageze kanani arwanya inkundura rwose igihugu baragifata ku mbaraga baragifata yosuwa aragifatwa igihugu ariko noneho havuga ikibazo cy'uko abatuye kanani bose siko bapfuye ntabwo ntibwinjire mu mpamvu batapfuye hari abantu basobanura nyine bakavuga yuko igihugu cyabaga cyarimo n'inyamaswa nyinshi z'inkazi bakavuga ati abantu bose ntibapfa inyamaswa ubwazo zishobora kugirira nabi abisirayeli bamwe bavuga gutyo na bibiliya ntibabivuga gutyo ariko uko tubashobora ijambo tushobora kuriganisha mu buryo bw'umwuka tubaza gusanga nyine ko hari ikibazo cyavutse ubu ngubu kubera ko aba bose batapfuye havutse ikibazo gikomeye cyane abanyekanani ntabwo bapfuye bose ari nacyo kibazo urabona yose bagiye gupfa ariko agiye gupfa yibuka ko hari ikibazo cy'ingwara abahinzi asize avuga yuko abo basigaye umutwe w'amagabo nyinshi uvuga nyine hano ngo yabihanangirije kuzirukana amahanga asigaye amahanga asigaye niyo tugiye kuganiraho uyu munsi ayo mahanga asigaye ni kanani yabaye ikibazo gikomeye cyane ibitabo bya bibiri bivuga gukurikirana itangiriro kuva abarewe kubara gutera kwa kabiri yosuwa kuri yosuwa ubu niho tugeze hakurikiyeho abacamanza muribuka ba samusoni n'abandi bose nabo bagiye barwanya guhundura barwanya n'abafilisitiya abacamanza rusi samweli wa mbere muri samweli rero haza kuza sawuri umwami wa mbere wa isirayeli witwa sawuri arwana nawe intambara ashobora kurwana zose ariko imana imubwira ko muri abo basigaye yosuwa atasize yishe n'abacamanza abo ba samusoni n'abandi batashoboye kwica harimo abafilisitiya n'iki imana imubwira sawuri yuko agenda akica muri abo banza akica cyane abamareki akabica ntasige n'umwe urumva imana yamuhaye ishansi kandi yamuhaye n'imbaraga ati ugende nigihe ugutumye ugende urice bose ntihasigare n'umwe w'umumareke
Sabine ngegeze aricha ko ageze akijya bona abantu beza. Ravuga turi sinamwica. Agenda arobanura mbese abantu n'umwami wabo. Nawe ravuga ati nawe sinamwica. Nuko uwo mwami we yishwe na Samweli ubwe mu muhanuzi niwe wishe uwo mwami. Sabine yari aje kwica. Urumva ko ba bantu basigaye mu gihe cya Yosuwa baracyahari baracyateza ibibazo. Aho basigaye barasenga ibigirwamana basuzugura Imana ibyo ni by'Imana itashakaga kuko abo bantu basigaye bagiye baduza imico mibi Abisirayeli Imana igahangana n'abo bantu ikoresheje uburyo bwose abacamanza n'iki byose na Sawuli ubwo ngubwo abo basigaye Kanani bagumye guteza ibibazo kugeza igihe Dawidi ubwe yakemuye ikibazo ngeza ko Dawidi niyo mpamvu muri Isirayeli n'ubwo idarapo yabo ndumva ikiraga intego kiriho byose Dawidi ari mu ni symbole ikomeye cyane muri Isirayeli kuko yakoze agashya yakosoye ibintu yakoze ibintu bikomeye noneho hakaba i Yerusalemu ubwabo muri kapitali y'igihugu harimo abanzi cyangwa se abasigaye muri abangaba banyine Yosuwa atishe atabaje kuvanaho n'abacamanza batabashije kuvanaho na Sawuli ubwe atabasha kuvanaho muri kapitali y'igihugu bwaho hari hasigaye abo bita abayebusi abayebusi rero bo bavuze tumva igihugu cyacu mwaje muragifata ko bakitaga icyabo nabo mwaraje mutwicura abantu mutsinda kuko abanyakanani ariko twebwe abayebusi muzibeshya bagora bakabye aho bati hazagira umwibeshye kandi bari kuvugira he bari kuvugira mu mutima w'igihugu muri kapitali y'i Yerusalemu bete gaseremo cyangwa y'i Yerusalemu muri kapitali bo igihugu Dawidi amaze kwica kuri ati badufata n'ubutegetsi amakuru y'abayebusi yarayazi kuko nyobora igihugu Imana impaye igihugu kuko nyobora igihugu abayebusi ari bo bicaye mu mutima w'igihugu cyanjye muri kapitali y'igihugu cyanjye Dawidi akora plani iteye ubwoba kuko kugera ku bayebusi byari ingorabahizi bo abantu bose b'Abisirayeli bari bananira kugera ku bayebusi kandi abayebusi bari mu mutima w'igihugu Dawidi akora plani iteye ubwoba yo kurwana akoresha ubwenge buhanitse aza kumenya yuko hari amatiyo avana ibizi bibi mu mujyi abijyana hanze y'umujyi ibyo bitiyo bikaba biva neza neza mu mutima w'igihugu muri kapitali aho ngaho nyine aho abayebusi bashinze ibirindiro Dawidi akoresha ubwenge afata abantu be b'indobanure b'abarwanya bati mumperekeze mpereke uko tugiye kubigenza jyewe ubwanjye Dawidi ndinjira mu itiyo noneho namwe mwinjire mu matiyo mwihanganire ibiziba ibyo bizi bimanuka mu matiyo ni iki binuka bimeze gute mubyihanganire aya matiyo tuyanyuremo tugende tube gitumo abayebusi kuko nta muntu abitegereza ko hari abantu bari guca mu matiyo ari nk'ibizi bimeze gutyo imyanda yose y'umujyi ngo abayebusi ntabwo nta muntu wabageraho mbese bagiye kumva bumva Dawidi yabasesekaye ho n'ingabo ze Dawidi arabica abayebusi nta ugasize n'ubakiraze rwose arabica abayebusi barapfa barashira igihugu kiba kibohowe mu buryo bwuzuye igihugu kiba kibohowe mu buryo bwuzuye bikozwe na Dawidi mu bituma Dawidi aba intwari ndetse n'ubwicanyi no kwica Goliyati harimo n'igihugu cyo kwirukana abayebusi muri kapitali ya Isirayeli ikibazo Yosuwa yasize cyarangijwe na Dawidi mu yandi magambo Imana ntabwo yatanze igihugu cy'i Kanani iyo by'isezerano mu gihe Aburahamu n'abazamukomokaho bose ngo ikibahe ariko umutima w'igihugu urimo abanzi babo ntabwo ariko Imana yabishakaga byafashe igihe kirekire kuva kuri Yosuwa ukagenda ku bacamanza ukagenda kuri Sawuli ukageza kugeza kuri Dawidi byatugiye kirekire cyane
ariko byagezeho igihugu kiragukorwa cyose kiba icya Isirayeli Yesu ashimwe inzozi Yosuwa yapfuye afite zasohojwe na Dawidi urabona maze utese ayo magambo yose batubwiye bashaka kugera ku iki ayo magambo ni amagambo asobanura ukuntu natwe ubwacu dukizwa turakizwa bibiliya ntivuga ngo tuba mu bwiza tujya mu bundi hari ibyo dutsinda n'igikubita bikava mu nziga hari n'ibyo dusigaye turwana nabyo umunsi ku wundi kandi tugenda buri munsi tugenda turushaho gusa na Yesu dutera intambwe kuko ngo Yesu nahishuka tuzasa nawe tuva mu bwiza tujya mu bundi kugeza igihe tuzagera ku bwiza bwuzuye noneho n'Imana ihita inavuga nyine dusa na Yesu tuzamuke mu yandi magambo turacyarwana n'abasigaye turacyarwana n'abanzi basigaye umuntu wese afite intambara arwana byanze bikunze waba atayifite yaba afite ikibazo gikomeye kuko abo banzi ntabwo tuba tubifuza ariko sisiteme ya uko byari bimeze hariya ntawe bitaniye mu buryo bw'umwuka agakiza kacu tugomba kukarwanira byanze bikunze twakabonye kuko kwizera nta kibazo twatanze ariko utabaye maso hari abanzi bagenda bakwangiriza isura y'agakiza ufite abo banzi rero tugomba guhangana nabo umunsi ku wundi umwanya ku wundi kandi tugomba kubica bakavaho nubwo utabica icya rimwe ariko genda ugabanya kandi usaba imbaraga zose zishoboka Imana izagenda igufasha niyo mpamvu tubwira abantu ngo mwisuzume buri kimwe ruti mwisuzume murebe ko nta hantu yenda mwakoshije mwihane hari umuntu umwe yigeze kubaza atari ko abaza umuntu ngo ari gusengera ngo wewe gusengera he gusengera muri rya turongo umusengera muri rya turongo ngo ryihane ngo bihanisha ndati yego noneho iki kintu nacyo mbese ndavuga ni itorero ryihanisha ni itorero ryiza kuko ubundi kwihana ngo bikwiye kubwirizwa amahanga yose Amen. Amahanga yose akwiye kubwirizwa kwihana kuko tutabwiye abantu kwihana kuba tubashyize umutego ukomeye cyane wo gutsindwa n'abanzi kuko abanzi bo barahari Yosuwa yapfuye atabarangije abacamanza bapfuye batabarangije Dawidi niwe waje akemura ikibazo ariko hashize igihe kirekire bari mu ntambara z'urudaca bari mu ntambara za buri gihe bahanganye n'abanzi basigaye uyu munsi imitima yacu twamaze kwakira Yesu mu bugingo bwacu ariko ntabwo abanzi bose baduhunze hari abanzi banahunga bakaba hafi biteguye kongera kurwana dukwiye guhangana n'abanzi dukwiye guhangana n'ibyasigaye abanzi basigaye mu mitima yacu ibyo uhanganye nabyo muri iyi minsi ntabwo mbizi umuntu wese amenya ibye ariko umuntu wese afite abanzi batagi uramwirukana ariko ntajya kure kuko ashaka uburyo yisuganye ngo agarutse kurwanye tubayo kurwana n'abo banzi basigaye Yosuwa ati nyamuneka ngiye gupfa ariko ndabihanangirije mukomeze murwanye abanzi mukomeze murwanye kuko byanditse mukomeze murwanye mwirukane amahanga yasigaye urumva ko ni amahanga nyine ntabwo si sabere igihugu ni amahanga ibiturwanya ni amahanga si ibyacu ibiturwanya ni ibiva mu bundi bwami ni ibiva ahandi hantu ntibigomba kuba muri twebwe bigomba kwirukanwa igihe cyose tugomba kwirukana ibintu byose bimeze nk'ibyasigaye muri twe dukwiye kwirukana ibintu byose bitubangamiye mu gakiza kacu dukwiye kwirukana ibyaha dukwiye kwirukana intege nkeya dukwiye kwirukana ibishuko dukwiye kwirukana ibintu byose itangira twoherezaho dukwiye kwirukana ibyo tubona byose
bitatubereye kuko n'ibinyamahanga nyine ibinyamahanga mu buzima bwawe bigomba kuvamo bikagenda kuko iwe bago mu guturwa nyine n'ibyawe abanyamahanga bagasohoka Yesu ashimwe Amen Yesu ati nyamuneka mwirukane amahanga asigaye mu buryo bw'umwuka rero tujye tumenya yuko intambara y'umwuka nayo ntabwo irangizwa irangira umunsi umwe ni urugamba rwa buri kanya ni urugamba rwa buri gihe ariko muhumure nk'uko Dawidi Imana yamufashije ikamufasha akamenya uburyo abigenza akinjira mu kibazo akanyura mu matiyo bakaba igituma abayerusi bakabirukana i Yerusalemu ni nako natwe Imana idufitiye ibanga ryo kunesha amen imitima yacu ntabwo iri guturwa n'abayerusi imitima yacu iri guturwamo na Yesu amen abayerusi bakwiye kuva muri kapitali yacu kapitali yawe ni umutima wawe umutima wawe ni wowe umutima wawe watuwe n'abanyamahanga ntacyo uba ufite bakwangiza bawangiza icyo bakwiye ku mutima wawe abanyamahanga ni iki ni ukuwangiza ni ugutuma urwara ni ugutuma ibintu byose bigenda nabi imitima yacu ikwiye kwirukanwamo abayebusi mu izina rya Yesu kandi Yesu yabishoboye kwirukana n'abayebusi mbitekereza mu kanya sinzi niba ibanga rikomeye kwirukana abayebusi si ukuza wirukanwa ku misozi mu gihe kwirukana bakubona kwirukana abayebusi ni ugusaba Imana ubwenge budasanzwe bwo kurandurana n'imizi abanyamahanga basigaye Dawidi yaciye mu matiyo we ntabwo azitiye wacamo ari iyihe ariko byanze bikunze birasaba gusenga kugira ngo Imana ikubwire uburyo wabigenze amen kujya inama n'Imana Imana ikubwira ngo nurwana mu buryo busanzwe nturi mu bubasha ahubwo ukoresha ubu buryo buryo Imana ijya inama natwe kuko hari abanzi ukubita gutya bakagenda hari n'abandi ukubita ugasanga wapi ibyo birasaba birasaba kunyura mu matiyo birasaba kunyura ahantu ukavuga igitumo birasaba amayeri birasaba ubwenge uva ku Mana birasaba amasengesho kugira ngo Imana ikubire ibanga by'uburyo warandura n'imizi umuyebusi wawe ni uwuhe n'umutima wawe umunyamahanga wasigaye muri wowe ni uwuhe muri wowe hasigayemo abahe bayebusi utuwemo n'abandi n'abahe bayebusi bavamo bate uwiteka afite ibanga ry'ukuntu bavamo ariko birasaba ngo ujye inama n'uwiteka uburyo wabavanamo mu izina rya Yesu amen tujye gusenga Imana ikibazo si uko abanyamahanga batahise bava muri wowe vuba vuba ahubwo ikibazo ni ukuvuga uti ndumva ndambiwe guhera kuri Yosuwa koko kugeza kuri Dawidi uti ndumva ndambiwe nanjye guturwamo n'umuyebusi ndumva ndambiwe guturwamo n'umunyamahanga ndumva ndambiwe ko umutima wanjye waba wicawemo n'utagomba kuhaba umunyamahanga ni umunyamahanga si umunyagihugu ni umunyamahanga nyine akwiye kuvamo Yosuwa ati nyamuneka mwirukane amahanga ni asigaye mwirukane amahanga asigaye muri aturanye namwe mwirukane amahanga abava iruhande iki gihugu ni icyanyu ni igihugu mwahawe ni igihugu cy'isezerano nta mpamvu kugira ngo mwicare n'abayebusi bakwiye kuvamo mu izina rya Yesu uyu mwanya ndatangaza nanjye ngo umutima wawe ni umutima ukwiye kuba ufite amahoro ukwiye kuba ufite umunezero n'ibyishimo kuki umutima wawe uhangayitse ntabwo Yesu yari mu mutima w'umuntu uhangayika iyo umutima uhangayitse ni uko ubuze amahoro iyo ubuze amahoro buri gihe haba hari umunyamahanga byanze bikunze wabi kwicara aho hantu tugiye kwirukana ibitubuza amahoro mu mitima yacu tugiye kwirukana imyuka mibi tugiye kwirukana abayerusi tugiye kwirukana abanyamahanga batuye iwacu bakwiye kuvamo mu izina rya Yesu Dawidi yarabishoboye kuko Uwiteka yamushoboje natwe Yesu aradushoboza kandi insinzi ni yacu mu izina rya Yesu tujye gusenga Imana Mwami Yesu habayeho igihe Yosuwa avuga ati nubwo mfuye ariko mfuye ntangira ikibazo ariko atageze inshingano ikomeye ati abanyamahanga mubirukane mfuye ntabirangije ariko mwirukane abanyamahanga basigaye muri mwebwe uyu munsi turabwirwa ijambo ngo imitima yacu ikwiye guturwamo nawe Yesu niwe ukwiye gufata icyicaro cya mbere mu mitima yacu kandi iyo ufite icyicaro mu mitima yacu twumva dutekanye dufite amahoro tunezerewe twishimira agakiza waduhaye tudahangayitse mu gakiza
Amen.